Akavuga ngo amukubise umugeri wo mu nda, ngo amukanze amabya yitabara. Sibyo? Babaza umwana, umwana akavuga ngo umugabo, ngo papa, ngo mama afashe papa, ngo aramukanda ngo amabya. Abantu bose Mama babyumvaga. Uri Game over. Cyambabaje nimugoroba ni uburyo yambwiye ngo ubu ubundi ko nkurongora uniha, ngo kandi warabaye nk'ibase. Ngakurongora. Ngo andongora niha, ngo kandi ngo ashyiramo, ngo agasanga nabaye nk'ibase. Namubwiye ati imyaka 5 tumaranye ushyiramo, ntabwo uba ushyira hehe mu kanwa. Rino gufwa yararitunuye, uwo munsi niwe yaritunuye. Kugeza hejuru turebe, ubu ngubu iri gufwa ntabwo ririmo. Wapi, yararitunuye. Babaza umugore, akavuga ngo amukubise umugeri wo mu nda, ngo amukanze amabya yitabara. Sibyo? Babaza umwana, umwana akavuga ngo umugabo, ngo papa, ngo mama afashe papa, ngo aramukanda ngo amabya. Tubanza usabe imbabazi neza, ureke kuvuga ngo gutya ngo nta, ngo nsaba imbabazi ko ngo njye ntabwo nzongera kuyikoraho, kuko ntabwo abantu bari kumva ninyi, sibyo? Kuko ushobora kuvuga ngo ntabwo uzongera kuyikoraho, mu kanya twagenda ugakenera kuyikoraho cyangwa nawe agakenera kuyikoraho, ukabona bibaye ikibazo, sibyo? Bivuge neza none mwabivuze. God Ngiye have mercy musabye imbabazi, upon us. ntabwo nzongera kumukama. Kumukama? Yego. Kumukama ni ugukora iki? Kumukama amabya. Ntashye mu rugo, inkoresho yiwe iriho ibintu by'ibivuvu. Ndamubaza si ibi bintu byagenze gute? Arangije ambwiza ukuri nk'umugore wiwe twari twaganiriye, arambwira ati nahuye n'umugore w'indaya wa Byankura, turasambana. Uyu mugore nibwo yakoze amakosa akanda umugabo w'amabyaye. Igihano bagomba kumuha ni ukurara muri gereza, akumva ko ikosa rwo gukanda amabya ari icyaha. Azi kuba yakanze amabyaye. Hanyuma rero Ikindi cya kabiri, kuba nta mafaranga mbona yo kujya kwivuza, simukadi yanjye ayifite, nanayihemberwaho kubona amafaranga, ibyo nabyo biranshavuye kandi n'agahinda. Yo, ihangane, yo komera muzehe, komera. Ihangane. Mushyire muri saro yawe nk'umugabo mugenzi wawe, umuhe saro nyine umurazemo, umufashe nk'umuterankunga we, umufasha.